Ntawe uzi, nta muntu ujya ubona baba bari kumwe muri za videwo. Nyambo se? Nyambo ni Nyambo? Nyambo ni best. None se chéri w'umuntu ntiyaba besto? Yego. Reka ariko tubiteke. Amakuru menshi akomeje gucaracara ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko Murungi Sabin wa Isimbi TV ashobora gutabwa muri yombi azira gukoresha umwana utaruzuza imyaka. Mu by'ukuri uyu mwana mureba kuri screen zanyu afite imyaka 11. Sabin rero RGB iramusabira ko RIB yamukurikirana kubera ko yamubajije ibibazo bidakwiriye kubazwa abana, cyane ko no mu mategeko ya YouTube ntago byemewe. Rero RGB yabitangaje ku rukuta rwayo rwa Instagram isabira Sabin kuba yakurikiranwa n'amategeko. Uyu nguyu Sabin rero, igitangaje ni uko n'iyi videwo itakigaragara kuri YouTube, yamaze gusibwaho rwose, ntabwo ikiri kugaragara. Ugende uyisearchinge, niba waranayibonye ntabwo uri bwongere kuyibona, usibye ko uri bubone akavidewo gatoya ariko ka short. Urabona akavidewo gatoya ka short, ariko mu by'ukuri videwo ndende bakoranye mu kiganiro kirambuye nta videwo ikiriho. Ngira ngo murabibona neza rwose, nanjye nanyarukiyeho ndayisearchinga ndayibura, kandi nzi neza ko nanjye rwose ejo nari nayirebye. Rero niba uri mushya kuri YouTube wakanda subscribe, ni inararibonye wakanda like, niba muri comment hari icyo wadusangiza rwose nabyo ntabwo uhejwe. Kandi ndashimira buri wese dukomeje kubana muri uru rugendo, kandi mbashimira abakomeje kumfasha mu gutera imbere buke buke. Rero icyo nababwira ni uko Isimbi TV ashobora gukatirwa imyaka iva kuri 5 ikagera ku myaka 11 ari mu gihome rwose. Uyu Isimbi TV nyuma y'uko videwo ye yasibwe kuri YouTube, na YouTube ubwayo, YouTube channel ishobora kugira ikibazo cyo guhagarikwa iminsi runaka kubera kutagendera ku mategeko ya YouTube ndetse no kutagendera ku mategeko y'igihugu muri rusange. Ibibazo yabajije uriya mwana ntabwo byari bikwiriye kugira ngo abimubarize kuri kamera rubanda nyamwinshi bamureba. Rero amakuru yo ntakagaruka, tuzaba tubagezaho amakuru ari kuvugwa kugira ngo namwe mwere gusigara inyuma, mumenye aho isi igeze cyangwa se igihugu cyacu muri rusange kigeze. Njye mwabanaga nitwa Justin Inararibonye, ndabashimiye.